rwari urugendo rukomeye kuko icyo gihe igihe twakinaga igihe muri icyo gihe umwana w'umukobwa kugira ngo yumvishe abamurera cyangwa se ababyeyi ko agiye muri sport cyangwa se afite sport ashaka gukora cyangwa se afite ekipa ajyamo byari bigoye kuko imyumvire yari ikiri hasi kuko babifataga nk'uburara ariko jyewe icyamfashije nuko nari mfite ubumuga nsa nkaho nari naratewe na Jenoside yakorewe Abatutsi so abadokteri bari barantegetse gukora siporo nkuko nabivuze nyine natangiriye muri siporo nyinshi ariko biza kurangira nk'isemo tennis kubera yuko icyo kibazo nari mfite tennis niyo numvaga imfasha cyane kurusha iyindi mikino byaranakomeje deja iza kumfasha nyine icyo kibazo kirakemuka burundu ni ikibazo cy'umugongo nari mfite kuko muri Jenoside twavuye mu Rwanda tujya Tanzania nagiye Tanzania hari umupapa wari warampishe ngenda mpetse umwana mukuru hanyuma ngeze ahantu mu nzira mu rufunzo ndagwa nteberamo nza kuvunagura ku mugongo ariko na mbere y'ibyo hari amateka umuntu aba atifuza kuvuga umugongo nyine uba waragiye uterwa n'ingaruka za Jenoside nyinshi zigiye zitandukanye hari iz'umuntu aba atifuza kuba yavugira kuri kamera ninjiye muri tennis nshaka gukira indwara nari mfite nkuko nabibabwiye iyo ndwara iza gukira burundu ntabwo ntiyigira kuko ni indwara yari kuzangira ikimuga iyo ntaza kuyifatirana hakiri kare mboneraho no gushishikariza abantu bashobora kuba bafite ibibazo by'imigongo siporo iravura cyane cyane tennis yaramvuye pe kuko ni ikintu numvaga kimpangayikishije kuri njyewe kumva umwana w'umukobwa urwaye umugongo kuko icyo gihe ku nyuma byo byabaga ari n'ikibazo ariko ngagerageza kubihisha abantu kuko ntabwo nakundaga kubivuga hari n'ubwo yataga ikintu hasi nkagitoresha nk'ikirenge kugira ngo mbihishe singaragaza yuko ntunama kuko numvaga bisa nk'aho biteye isoni kumva umwana w'umukobwa warwaye umugongo kuko byanze bikunze iyo uri umukobwa uba werekeza kuba umugore so kuba umugore ufite ikibazo cy'umugongo utakwihekera umwana sometimes hari n'igihe no kubyara ushobora kugorana so numva ari ikintu cyanshimishije kuba narakize umugongo nari mfite nakinnye imikino myinshi ariko buriya nta mikino iryoha nka tennis warandyoheye mu bwonko bwanjye kubera ko buriya hari n'ikindi kibazo ntakubwiye mbere y'uko ntangira gukina tennis ndi mu yindi mikino niyo mpamvu ngira ngo tennis bajya bayita ko ari mental game nari mfite ihungabana abantu bose twabanye barabizi aho nabaga mu kigo cy'imfubyi imiryango nabayemo nari mfite ihungabana rya Jenoside ntabwo sinavugaga sinishimaga sinasekaga donc nahoraga iteka nihugiyeho nibaza impamvu narokotse nkumva sinzanakura kuko narebaga uburyo nkabona mbese nkabona nta muntu mfite nkumva ko ubuzima bwanjye kugira ngo nzabeho ntabwo bizakunda ariko natangiye gukina tennis nakubitaga agapira inshuro esheshatu nkumva ibintu byose nari mfite mu mutwe ndabyibagiwe ku buryo niyo nicaraga ahantu hamwe nihugiyeho nkumva hari ukuntu ntangiye kugira ikintu cy'ikiniga no gutekereza nafataga rakete ngahita njya gukina tennis nkaza kuza ibintu byose nabyibagiwe donge ni ukuvuga ngo ukuyeho tennis kuba yarangiriye akamaro in terms of imibereho yangiriye n'akamaro mu mikurire yanjye no mu mibereho yanjye donke yarankijije yaramvuye yambereye umuti mu bintu byose navuga bishoboka kuko
mpamya ntashidikanya ko iyo ntinjira muri tennis niryo hungabana nakabaye nkirifite.